Nizere ko rero mukomeje kugenda mumererwa neza cyane, mwebwe mukurikiye Rwanda News Updates aho muherereye hose ku isi yose. Ahangaha rero tubagezaho amakuru mashya kandi agezweho, abari kugenda acicikana hirya no hino. Ubu noneho njye kukubwira byinshi kuri iyi ntama uri kubona kuri iyi foto ya FPR Inkotanyi. Sinzi niba wowe utarigeze wibaza impamvu iyi ntama yagaragaraga ahangaha. Ibi ngibi rero, General James Kabarebe rero akaba yavuye imuzi n'imuzingo iby'iyi ntama. Abantu benshi bagiye bakomeza kwibaza impamvu yari iri kumwe n'ingabo za FPR Inkotanyi muri kiriya gihe. Bamwe rero bagashaka kuvuga ko ngo ari iy'umupfumu, ariko rero yabahakaniye, ababwira ko atari iy'umupfumu, ahubwo ko ari intama yabikundiraga. Reka rero muri make yambikunyuramo muri make impamvu iyi ntama yabaga iri kumwe nabo, ndetse na byinshi kuri yo rero, ndetse n'umubano wayo n'abasirikare ba FPR Inkotanyi. Ngiye kubikunyuramo muri make cyane nk'uko byavuzwe na General James Kabarebe hariya i Nyanza, igihe yari yitabiriye itorero ry'abarimu bigisha amateka mu mashuri yisumbuye. Ni mu kanya gato rero, ntucikwe, kanda subscribe niba utarayikora, ubundi nze mbikunyuramo muri make cyane. Mu mateka rero y'urugamba rwo kubohora u Rwanda no guhagarika Jenoside yakorewe Abatutsi, hari ifoto abasirikare ba FPR Inkotanyi bagaragara bari kumwe n'intama y'umweru, nk'uko namwe muri kubibona hano mu mashusho. General James Kabarebe rero warwanye uru rugamba yamaze amatsiko abibaza ku nkomoko y'intama n'icyo yari imaze. General Kabarebe wahoze ari Minisitiri w'Ingabo z'u Rwanda, ubu akaba ari umujyanama mukuru wa Perezida wa Repubulika mu byerekeye rero igisirikare n'umutekano, ubwo yaganiraga n'abarimu b'amateka bari mu itorero mu karere ka Nyanza, umwe muri bo yamubajije ku ntama yagendanaga n'Inkotanyi ku rugamba. General Kabarebe rero yavuze ko iriya ntama itari umupfumu w'Inkotanyi nk'uko bamwe babyibwiraga. Yakomeje rero ababwira byinshi kuri iriya ntama, aho akomeza agaragaza ko kariya gatama rero kakundaga abasirikare cyane kandi kakamenya batayo yako, ku buryo rero ngo niyo batayo zahuriraga hamwe nijoro kamenyaga batayo yako kakayigendamo. Mu gihe rero bari kuri parade cyangwa se bari ku karasisi, nayo ikabigana, bahagarara kagahagarara, bagenda kakagenda. Urumva ko rero byari ibintu bidasanzwe cyane. General Kabarebe rero avuga ko umunsi intama yafotowe ari umunsi bari basuwe n'abanyapolitiki ba PSD na MDR ba Twagiramungu. Rero bari babasuye, nibwo rero ngo iriya ntama yafotowe. Ubwo rero ba Twagiramungu babasuraga, bari kumwe na ba Gafaranga wapfuye muri Jenoside, ba Ngango wapfuye muri Jenoside nawe, ba Nzamurambaho, ba Ndasingwa Landuare bapfuye muri Jenoside, bose bari basuye Inkotanyi icyo gihe. Iyi foto rero y'iyi ntama iri kumwe n'abasirikare ba FPR Inkotanyi ikaba yarafashwe FPR n'ayo mashyaka bahuye bari mu munsi mukuru. Uwo munsi rero habayeho parade, ngo n'iyo ntama ikaba yarakoze iyo parade neza cyane nk'abasirikare. Akomeza rero avuga ko iyo ntama yaje gupfa ikubiswe n'ikompora, ihita ipfa rero muri iyo ntambara yo kubohoza igihugu. Urumva ko rero yo ntabwo yahagaritse Jenoside, yapfuye ikiri ku rugamba. Ngayo nguko rero amateka yose y'iyi ntama mugenda mubona kuri iyi foto iri kumwe n'ingabo za FPR Inkotanyi. Nkwibutsa ko rero urugamba rwo guhagarika Jenoside rwatangiye ku itariki ya 1 Ukwakira mu 1990, rukarangira ku itariki 4 Nyakanga mu 1994. Itorero ry'abarimu nakomeje nkubwira rero bigisha amateka mu mashuri yisumbuye ryari riri kubera hariya mu karere ka Nyanza, ryatangiye ku itariki 3 Mutarama uyu mwaka wa 2020, rikaba ryarashojwe ku itariki 10 uku kwezi n'ubundi kwa mbere muri uyu mwaka wa 2020. Ibi rero akaba ari byinshi bikubiye mu mateka y'iyi ntama nari ndi kukubwira yabaga iri kugendana n'ingabo za RPF Inkotanyi. Nizere ko rero iyi nkuru yakunyuze. Ndagushimiye kuba ugejeje muri aka kanya ukireba iyi nkuru. Niba wayikunze, kanda like, ubundi wibuke no gukora subscribe niba utarayikora. Ukanda aho hantu h'umutuku handitse subscribe, wibuke no kunyeganyeza akazogera kugira ngo ujye ubona notification cyangwa se ubutumwa igihe cyose dushyizeho inkuru hano kuri iyi channel. Tubona ni mu kanya gato rero nkuzaniye izindi nkuru.